Bakunzi bacu rero ba Deep News TV, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze. Aka kanya rero tuje kubagezaho inkuru ibabaje yumvikanye mu gihugu cy'u Rwanda, aho mu karere ka Kamonyi habereye impanuka ikomeye cyane iburiyemo ubuzima abantu babiri, maze abandi baza kuza gukomereka. Turaza rero kugenda turebera hamwe icyateye iyi mpanuka ikomeje kugenda ibabaza benshi cyane bagiye batandukanye bose bo hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ibyo rero byose urimo uragenda wibaza tuje kugenda turebera hamwe. Icyo tubasabye rero ni uko muri munsi y'amakuru urabona ahantu handitse ijambo subscribe, kugira ngo nyine tujye tubana mu makuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri Deep News TV. Ni impanuka rero yabaye kuri uyu wa 15 Ukwakira 2025 nibwo mu karere ka Kamonyi ahazwi nko ku Ruyenzi habereye impanuka iteye ubwoba y'ikamyo mu bwoko bwa hoho yagonze izindi modoka 5, abantu babiri bagahita bitaba Imana, abandi bagera kuri 11 barakomereka, barimo babiri bakomeretse ku buryo bukomeye cyane. N'impanuka yabaye mu masaha ya saa 11 z'umugoroba zo kuri iriya tariki twavuze haruguru, ibera mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Runda, ahazwi nko muri santere ya Ruyenzi. Ni inkuru kandi yanemejwe n'umuvugizi wa polisi muri Amajyepfo CIP Hassan Kamanzi, aho yabwiye itangazamakuru ko iyo kamyo ya hoho yari ipakiye umucanga maze imanutse ahitwa Igihara yerekeza ku Ruyenzi mu isantere, igonga imodoka 5 n'abantu 11, harimo babiri bahise bitaba Imana ubwo iyo mpanuka yari ikimara kuba. CIP Kamanzi yakomeje avuga ko abakomeretse cyane babiri boherejwe ku bitaro bya kaminuza bya Kigali CHUK, mu gihe abandi bajyanwe mu yandi mavuriro arimo irya Lavolitire n'irya UP Caritas, ndetse abandi bajyanwa ku kigo nderabuzima cya Gihara ngo bitabweho n'abaganga. CIP Hassan Kamanzi kandi yagaragaje ko bikekwa ko impanuka yatewe n'ibibazo bya tekinike byo kubura feri kwa hoho. Ati kugeza ubu birakekwa ko impanuka yatewe no kubura feri kwa hoho. Umushoferi wari uyitwaye afungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Runda kugira ngo hakorwe dosiye izashyikirizwe ubutabera. CIP Kamanzi yaboneyeho umwanya wo kwihanganisha imiryango yose yabuze ababo mu izina rya polisi y'igihugu, anifuriza abakomeretse bose gukira vuba. Abakunzi bacu rero ba Deep News TV, reka natwe nyine twihanganishe bano bantu babuze ababo, ikindi kandi na bano bantu bakomeretse nabo reka natwe tubifurize gukira vuba. Reka rero natwe dusoreze hano n'iyi breaking news twari tuje kubagezaho. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe mu byo murimo byose bigiye bitandukanye.